aha ni mu karere ka Gisagara mu murenge wa Mukindo ni kumbibe z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi b'i Burundi ni mu mudugudu wa Mihigo niho umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo mbere bari babayeho ubuzima butaboroheye ubuzima bwa gikene cyane kubera kubura ababitaho bagakomeza kudindira mu bikorwa by'iterambere ngo wasangaga muri aka gace kubona ibikorwa remezo byazamura umuturage mu iterambere byabaga imbarwa kuri ariko ngo baje kubona umufatanye bikorwa wa Croix Rouge y'u Rwanda waje kwabumbira mu matsinda maze ngo bakomeza gukataza biteza imbere mu bikorwa by'iterambere byadufashije gahera ku matungo bagiye bage bande kuri waruje nkanje bampaye itungo ry'ingurube ubu rero ibyo ni byo byiza mbona bya mbere byatugiriye akamaro bifite akamaro yego ikindi cya kabiri ni uko yagiye itwere kuko tugomba kuba twakwifata mu byerekeranye n'imibanire imituranire bibimba imigozi nubwo abenshi tutabifite ariko icyo kibazo yagiye kishikariza kukiduha ubu tubirimo kugenda tubifata muri rusange igihembwe cy'ubuhinzi nta kintu tuzacyura ko twarahinze umuceri maze kuba mwiza uruzi rwaraguruka n'uburengaho abaturage rwose nta kintu bakuyemo avuga ko ngo kuva ku waroje y'u Rwanda yagera muri aka gace aba baturage ngo imaze kubashyira mu matsinda yaje kuba amatungo magufi harimo ingurube bamwe bahabwa n'inka bubakirwa n'ibiraro ibyakomeje kugenda bifasha aba baturage mu gukomeza kwiteza imbere bikura mu bukene banavuga ko ngo kugira ngo ibi byose bigerweho biterwa n'imiburire myiza iri mu gihugu cy'u Rwanda aho usanga ngo umukene utishoboye igihugu gikomeje kumwitaho kikamuha ibimuzamura nawe mu bikorwa by'iterambere ibyo bashimira cyane nyako ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ukomeje kwita ku baturage abohereza abaterankunga nk'aba bo muri Croix Rouge y'u Rwanda bakomeje kwita ku mibereho yabo ya buri munsi inka narayizanye ndayibangurira maze kwibangurira byara ubu ngubu inka yarabyaye ubu ngubu mu gitondo ndakuramo amata nkagurisha nkabona n'amata abana banywa nimugoroba mbega hari ibibazo byinshi yankemuriye mu rugo ubu ko nari meze mbere siko nkimeze nikezeho umusaruro ndumva ashaka kubibonaho umusaruro ikazanzamura ikazamura n'umuryango wanjye ndetse n'abavandimwe abaturage kuri uwo muhanda nta rezo hari pe urimuka ukajya nk'ahantu hateze hariya muri Congo hari ahantu umuntu ahagarara ariko rimwe na rimwe ahangaha hari igihe rezi haza nko mu ijoro no ku manywa ukavugana n'uwo muhamagaye ujyanye rero niyo natuwake ni ukuvuga ngo ina ntabwo twumva radiyo na televiziyo nyarwanda ntabwo tujya tubona tumeze tumeze nk'abarundi kuko iyi minara yo hakurya i Burundi niyo idufata hano none ugasanga niyo yiganje umuyobozi ushinzwe itumanaho no gutsura umubano muri Croix Rouge y'u Rwanda Simpakura Emmanuel Mazimpaka avuga imwe mu mishinga Croix Rouge y'u Rwanda yafashije aba baturage batuye muri uyu murenge wa Mukindo ndetse kuri uyu munsi abaturage bagera kuri 7 baje kugabirwa inka na Croix Rouge y'u Rwanda nyuma y'izindi zigera kuri 16 zari zaratanzwe twasuye ibikorwa Croix Rouge y'u Rwanda yagezeho mu murenge wa Mukindo aho twita agasozi ndatwa ko muri Mukindo twasuye ibikorwa Croix Rouge yahakoreye aha twavuga nk'amatungo yatanzwe twatanze inka 16 ariko nk'uko mwabibonye hari indwi kandi zituwe hatanzwe ingurube 162 hatangwa ihene 42 ariko no muri izo ngurube zatanzwe hamaze kuziturwa 90 umaze uyu mwaka wa gatatu utangiye ubwo ndavuga uriya mushinga ukorera muri uriya murenge wa Mukindo ubu rero turi mu mwaka wa nyuma w'umushinga kuko uriya muyoboro w'amazi twababwiraga uzaba ufite kilometero zigera kuri 16 uratangira kubakwa mu kwezi gutaha Jean Paul Habineza ni umuyobozi w'akarere ka Gisagara wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere yasabye abaturage gukomeza gufata neza ibyo bahawe na Croix Rouge y'u Rwanda ndetse anagaragaza uruhare Croix Rouge y'u Rwanda igirana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Gisagara babafasha mu bikorwa bitandukanye reka ntangire mbanza gushimira Croix Rouge y'u Rwanda ubufatanye tugirana muri aka karere ka Gisagara niba tuvuga ko nk'akarere ka Gisagara twiyemeje kuba urugero rw'ibishoboka mu bintu byose
mu mibanire n'abafatanyabikorwa ndetse no guteza imbere imibereho myiza n'ubukungu bw'abaturage. Ni muri uwo murongo natwe turimo tugenderamo tubwira abaturage ngo iyo uhawe amahirwe amahirwe aza rimwe mu buzima. Rero bakwiye gusigasira ibyo bahawe, haba ari amazu, haba ari inka, bakabigira ibyabo, bakabyitaho kugira ngo ejeje ubundi bibageze ku iterambere rirambye. Abaturage batuye muri murenge wa Mukindo bashimira byimazeyo Croix Rouge y'u Rwanda yabazamuye mu bikorwa by'iterambere. Benshi mu baturage batuye muri aka gace bahawe amatungo magufi, abandi bahabwa inka ndetse banubakirwa ibiraro, abandi bahabwa ibiti by'imbuto byo gutera mu mirima yabo. Kuri ubu ngo ubukungu bukomeje kuzamuka muri aka gace kubera iterambere bagejejweho na Croix Rouge y'u Rwanda. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahandini mu mudugudu wa Mihigo, ni ku mbibi z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi cy'i Burundi. Ndi mu murenge wa Mukindo mu karere ka Gisagara, ndi mu ntara y'Amajyepfo.